ese urerekwa, ese urarota, ese urabonekerwa, ese urahishurirwa, ese urahanura, ese ukoresha inzira y'itumanaho hagati yawe n'Imana mu nyandiko zidasobanutse. Abantu benshi bakorana n'Imana. Umunsi turabaha ikiganiro c'amenyo. Amenyo, hatubwira amenyo. Amenyo ko ari igice mu bice bigize umubiri w'umuntu. Abantu bafite umutwe, abantu bakagira amaso, abantu bakagira ururimi, abantu bakagira amazuru, ndetse izo ngingo zose nizeye amenyo. Amenyo rafite role zitandukanye, amenyo y'umubiri w'umuntu. Amenyo ashobora kugufasha gufata ibyo bita incisive, nubango amenyo y'imbere ashobora gufata kuko yatoranirijwe guca kabiri cyangwa gutema, niyo role yayo. Ariko akaba n'amabwene, amabwene amenyo asa nagiye gusongora, abasha gukora umurimo wo kudeshira, nukuvuga ngo gutanyagura cyangwa se gutandura. Hari amenyo noneho y'ibishigo. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Ongeye kubasuhuza bene data abatugana kuri channel ya Gusenga everyday. Tubafitiye ikiganiro cyo kumenya inzozi zawe. Ese urerekwa, ese urarota, ese urabonekerwa, ese urahishurirwa, ese urahanura, ese ukoresha inzira y'itumanaho hagati yawe n'Imana mu nyandiko zidasobanutse. Abantu benshi bakorana n'Imana ariko ntibabisobanukirwe. Nizo mpamvu twafashe intego yo kuganira, tubaganiriza ku by'abantu barota cyangwa berekwa nijoro, haba mu nzozi cyangwa ku manywa. Uyu munsi turabaha ikiganiro c'amenyo. Amenyo, dusomye muri Zaburi ya 58 umurongo wa 7 hatubwira amenyo. Amenyo ko ari igice mu bice bigize umubiri w'umuntu. Abantu bafite umutwe, abantu bakagira amaso, abantu bakagira ururimi, abantu bakagira amazuru, ndetse izo ngingo zose n'izindi nkazo zikaba zubatse umubiri w'umuntu. Amenyo rero ni kimwe mu bice bigize umubiri w'umuntu, kandi afite inshingano ikomeye kuko akoresha kugaburira uwo mubiri. Ari ugutapfuna tuba dukeneye amenyo. Amenyo rafite role zitandukanye, amenyo y'umubiri w'umuntu. Amenyo ashobora kugufasha gufata ibyo bita incisive, nubango amenyo y'imbere ashobora gufata kuko yatoranirijwe guca kabiri cyangwa gutema, niyo role yayo. Ariko akaba n'amabwene, amabwene amenyo asa nagiye gusongora, abasha gukora umurimo wo kudeshira, nukuvuga ngo gutanyagura cyangwa se gutandura. Hari amenyo noneho y'ibishigo yo kubeta. Iyo rero amenyo y'imbere aciye ikintu mo kabiri cyangwa se ari ikintu gisaba gusatura, bigasaba amabwene, ihereza ikijigo kigakora ikintu cyitwa kuburuwaya cyangwa buruwaye, nukuvuga kubeta. Bya byo kurya bikaba binogeye umubiri w'umuntu, bikagenda noneho amara kubimira bikagenda bijya kwirakwira mu ngingo z'umubiri w'umuntu. Ingingo zigize umubiri w'umuntu zirafatanya. Iyo urugingo rumwe rwabaye, urundi narwo rurataka. Iyo urwaye ukuboko ntabwo hataka ukuboko, ahubwo hataka umuhogo. Iyo urwaye izuru koko harataka cyangwa hakarira amaso. Nuvuga ngo izo ngingo zose z'umubiri zifataniriza hamwe kubaka umubiri no kuwukomeza. Ariko amenyo ni kimwe muri ibyo bice bigize. Iyo rero weretswe amenyo cyangwa ukabonekerwa ubona amenyo, cyangwa ukarota ubona amenyo, cyangwa ukarota uhekenya amenyo, cyangwa ugahishurwa ubona amenyo, cyangwa se hakagira uguhanura iby'amenyo, ashobora kuba kimwe mu ngingo zigize umubiri w'umuntu. Kuvuga ngo wigenzure ingingo zawe z'umubiri zirakorana.
cyangwa ntizikorana, ko ari cyo zishushanya. Niba ingingo z'umubiri w'umuntu zikorana, bishushanya ko abera mu itorero nabo bakwiriye gukorana. Kandi Kristo kuko ari umutwe w'itorero, izo ngingo zose buri wese ni urugingo rwa mugenzi we. Amenyo rero ni kimwe mu ngingo zigize umubiri w'umuntu kandi cy'ingenzi cyane. Igice cya mbere rero cy'amenyo ni igice cy'umubiri w'umuntu. Igice cya kabiri cy'amenyo ni ubutware. Muri Itangiriro igice 49 umurongo waho wa 9 kugeza ku murongo wa 12 atubwira amagambo akurikira avuga ngo Yuda ni icyana cy'intare, uvuye mu muhigo mwana wanje, yunamye abunda nk'intare, ndetse intare y'ingore. Inkoni y'ubutware ntizava ku bitugu bya Yuda nyirayo ataraza. Ariko ku murongo waho wa 12 hatubwira ko amenyo ye yezwa n'amata. Kubazaho umutware w'imiryango yose 12 ya Isirayeli ubwo bashaka guhanura ibya Yesu Kristo wari uzakomoka mu muryango wa Yuda, nkuko byanditswe mu Byahishuye ibice 5 umurongo waho wa 5 haravuga ngo umwe muri babakuru arambwira ati wirira, dore intare yo mu muryango wa Yuda ni igishitsi cya Dawidi, aranesheje kugira ngo abumbure kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bifatanije. Uwo ni Yuda wavugwaga, ariko bashaka kwerekana Yesu Kristo uzakomoka mu muryango wa Yuda. Hariya rero bavuze ko yarezwe n'amata, amenyo ye yakomejwe n'amata, bisobanura ngo amata nayo mu muryango wa Yuda. Kandi Yuda yakomejwe n'amata kugira ngo atware imiryango 11 wa Isirayeli, na wari wa 12 ko umuryango wa Yakobo ugizwe n'imiryango 12. Hari umuryango wa Rubeni, hari umuryango wa Simiyoni, hari umuryango wa Lewi, hari umuryango wa Yuda, hari umuryango wa Dani, hari umuryango wa Nafutali, hari umuryango wa Gadi, hari umuryango wa Asheri, hari umuryango wa Isakari, hari umuryango wa Zabuloni, hari umuryango wa Yozefu, hari umuryango wa Benjamin. Iyo miryango 11 yose ikaba itegekwa n'umuryango wa Yuda. Yesu Kristo rero akomotse mu muryango wa Yuda. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uwo Yuda nawe amenyo yakomejwe n'amata. Ni ukuvuga ngo hariya amenyo igice cya kabiri ni ubutware, amenyo igice cya gatatu ni inzigo. Hari ijambo ry'Imana riravuga ngo mwumvise ko byavuzwe ngo iryinyo rihorerwa irindi, ubushe buhorerwa ubundi, ijisho rihorerwa irindi, umubyimba uhorerwa undi, ndetse n'ubushe buhorerwa ubundi. Yesu Kristo yari ari gukosora ariya magambo yanditswe mu Kuva ibice 22 umurongo wa 21 kugeza 24 havuga ngo mwumvise ko byavuzwe ngo, ariko Yesu Kristo niwe avuga ngo mwumvise ko byavuzwe ngo, ariko mu kuvaho birategetswe ngo, kuko amategeko yatanzwe na Mose naho ubuntu n'ukuri bizanwa na Kristo Yesu. Ubwo mu gihe cyo kuva kwari ugutegeka, ariko mu gihe cya Matayo ibice 5 umurongo wa 38 kwari ukuvugurura. Ni ukuvuga amategeko atarasohoye kwari ukuyasohoza. Muri iryo tegeko rivuze ngo mwumvise ko byavuzwe ngo iryinyo rihorerwa irindi, ijisho rihorerwa irindi, ubushe buhorerwa ubundi, umubyimba uhorerwa undi, ikirenge gihorerwa ikindi. Ariko Yesu Kristo aravuga ngo uzagukubita urushi mu musaya uzabirindure n'undi akubitemo. Ni ukuvuga ngo guhorana ukuwiteka. Noneho rero hari amenyo, iyo weretswe amenyo cyangwa ukabonekerwa ubona amenyo, cyangwa ukarota ubona amenyo, cyangwa ugahishurirwa amenyo, biba bisobanura ngo ni inzigo. Kuva 21 ku murongo wa 24 iryinyo rihorerwa irindi ni inzigo. Iryinyo ku gice cya 4 noneho ku ngingo ya 4 ni ingwate. Iyo waba ufite umuja cyangwa umugaragu wawe mukamwaragiranye amasezerano yo kugukorera, kuko usomye mu Kuva ibice 21 havuga ko amasezerano kwari kugukorera imyaka 6. Yaba yaraje ari siribatera akagukorera, yarongorera iwawe icyo gihe imyaka 6 ishize ugomba kumurekura, ko yari amategeko y'Abayuda ko utagomba
gukoresha umugaragu ku mwaka wa karindwi, ni ukuvuga ngo ugomba kumurekura ku mwaka wa gatandatu akagenda akajiwe. Yararongoreye iwawe, uwo mugore ntabwo ari uwe, ahubwo umugore arasigara n'abana. Ariko yaraje iwawe afite umugore, akaza agakora imirimo yo mu rugo, imirimo y'ubugaragu nk'uko byari bitegetswe. Iyo yabaga agiye kugenda ya myaka 6 ishize, yasubiranagayo n'umugore we n'abana, kuko umugore yamukuye iwabo azi iwawe. Ariko iyo yabaga yamurongoreye iwawe, ni ukuvuga ngo ibyakorewe iwawe byose ni ibyawe. Ariko umwaka wa gatandatu biravuga ngo umurekura agende, kandi niba ashaka gukomeza gukora yumvise abyishimiye, uzamwambike impeta. Uwo munsi wa karindwi rero wo gucungura abagaragu, kuvuga ngo baje kuruhuka cyangwa batahe basoze amasezerano bujuje, wari n'umunsi uri mu gice cy'amasabato. Amasabato hari harimo kuraza ihinga ku masambu, amasabato hari harimo kurekura abagaragu kugira ngo umwaka wa karindwi uzagere batakiri mu buretwa, ahubwo baruhukiye iwabo. Icyo gihe rero iyo yabaga akomerekeye nk'iwawe atararangiza manda amasezerano mwakoranye, icyo gihe habaga amasezerano noneho y'ingwate. Ni ukuvuga ngo kuko wakomerekeye iwanjye ugakuka iryinyo unkorera, icyo gihe ndagabanya imyaka y'akazi, none utahe uje mu rugo iwanyu ku kiguzi cya rya ryinyo ryawe ryakukiye iwanjye, cyangwa rya jisho ryawe ryapfiriye iwanjye. Ni ukuvuga ngo kwishura urugingo rw'umubiri rwangiritse uri iwanje, ngomba kurugura ngabanije imyaka y'imirimo nkakurekura ukagenda. Na nizo mpamvu iryinyo mu kuva 21:27 muri Yeremiya ibice 31 umurongo wawo wa 29 hasobanura ngo ni ingwate, ikiguzi cyo gusimbura, ikiguzi cy'ubwishingizi ku muntu wakomerekeye kwa sebuja, ku muntu cyangwa yakomerekeye kwa nyirabuja. Icyo gihe hari urugingo rwangiritse cyangwa rugatakara, rwagombaga kwishurwa mu buryo bwo kugabanya imyaka y'akazi. Wa muntu agataha bakamwishura rya ryinyo cyangwa rya jisho cyangwa rya zuru ryangiritse, bakamwishura mu buryo bwo kugabanya imyaka bari barumvikanyeho, bari baragiranye amasezerano. Igice cya 4 noneho hariya nicyo turangije, ni ingwate. Igice cya 5 ni igihano. Ni ukuvuga ngo Abisirayeli basuzuguye izina ry'Uwiteka, barasuzugura, baragoma, ntibita ku ijambo ry'Imana, ahubwo bariyonona bishora mu bigirwamana. Mu gutegeka kwa 2 igice cya 14 umurongo wa 2 hari amagambo avuga ngo muri ubwoko bwanje nirongeye, kuko nabatoranije mu mahanga yose muri abanje, ntawe ungisha impaka kuko ndi Uwiteka. Uwiteka Imana yaratoranije ubwo bwoko, ariko Abisirayeli ntibaganduka ngo bumvire Uwiteka, ntibakomeza amasezerano. Kandi mu kuva ibice 19 umurongo ngo nimunyumvira mukitondera isezerano ryanje, muzahinduka ubwoko bwanje, kandi muzambera amarongo w'amatoranije mu mahanga yose, ndi Uwiteka Imana yanyu. Ndabatoranije mu mahanga yose, ndi Uwiteka. Noneho rero munyumvira mukitondera isezerano ryanje mukarikomeza, nanjye muzambera amarongo. Nandizo mpamvu mu guteka kwa 2:14 umurongo wa 2 ngo mu bwoko nirongeye. Ubwo bwoko rero kuko bwasuzuguye izina ry'Uwiteka, hariya mu guteka kwa 2:32 umurongo wa 24 twumva uko atubwira. Guteka kwa 2:32 turasoma ku murongo wa 24 twumva uko atubwira. Aravuga hati bazananurwa n'inzara, bazamarwa no kugurumana, umuriro na mugiga ikaze nzabagabiza amenyo y'inyamaswa n'ubusabwe bw'ibikururuka mu mukungugu,
nuvuga ngo bazananurwa n'inzara kubwo kutumvira izina ry'Uwiteka, bazamarwa no kugurumana, umuriro na mugiga ikaze bizabazaho bibice, nzabagabiza amenyo y'inyamaswa n'ubusabwe bw'ibikururuka mu mukungugu. Niko Uwiteka abwira Abisirayeli kuko banze kuguma mu isezerano ryayo. Uwiteka azabarekurira mu banyamahanga, noneho babazwe, Imana ibarekurire mugiga, batwikwe n'umuriro. Ariko ijambo ry'Imana yavuze ngo amenyo yabo azakuka, kuko izabagabiza amenyo y'inyamaswa, inyamaswa z'inkazi zibibasire zibarye kubwo gusuzugura izina ry'Uwiteka. Ijambo ry'Imana riratubwira mu Kuva 32 hariya ku murongo wa 6 kugeza ku murongo wa 13, bavuye bari mu butayu, Mose agiye kuganira n'Imana kugira ngo imwani n'icerekezo c'ubwoko bwayo. Ariko ageze yaratinda, bazenguruka Aroni baravuga bati mwene nyoko yatinze, byagenze bite? Mose yazamutse aja ku musozi atindana n'Uwiteka, ariko baravuga ati Mose yaheze ntabwo azatugezayo, ahubwo dushakire indi mana izatuyobora ikatugeza mu gihugu c'isezerano. Aroni arababwira ati mukuremo impeta zanyu, umuntu wese akuremo impeta ziri mu matwi, bazikuramo bazishira hasi, baraziyaza, zimaze kuyaga bazikuramo ikimasa. Abisirayeli baja ku murongo baratangira baragipfukamira, baravuga ngo Uwiteka Imana yagukuye mu gihugu ca Egiputa n'uyu nguyu. Bafata ca kigirwamana bacita Uwiteka wakuye mu gihugu ca Egiputa, babaribagiye mu akanya gato bibagirwa ibitangaza Uwiteka yakoreye imbere ya Farawo. Uwiteka yahinduye amazi amaraso, Uwiteka yateje igihugu cose ibikeri, Uwiteka yateje igihugu cose inda, Uwiteka yateje igihugu cose ibibugu, Uwiteka yateje igihugu cose iragara, indwara ya muryamo, Uwiteka yateze igihugu cose ibisebe, Uwiteka yateje igihugu cose urubura, Uwiteka yateze igihugu cose inzige, ateza igihugu cose umwijima, abana b'imfura barapfa. Ibyo byari bitangaza Uwiteka yakoreye imbere y'Abisirayeli, byakagombye kubabera ibihamya ku Uwiteka Nyiringabo ari kumwe nawe. Ariko bageze mu butayu baribagirwa akanya gato. Mose ari kubonana n'Uwiteka, baravuga ngo yatinze, ntabwo barongera gutegereza kandi bashaka gutaha mu gihugu c'isezerano. Bazenguruka Aroni batangira noneho kumutegeka ngo abaremere indi mana, abategeka gukuramo impeta zabo, baraziyaza, baziremamo ikimasa, batangira kugipfukamira, bati uyu niwe Uwiteka wabakure mu Egiputa mu nzu y'uburetwa, niwe uzabashorera. Bibagirwa ako kanya imbaraga z'Imana imbere ya Farawo, bibagirwa ako kanya inyanja itukura bambutse, bibagirwa ako kanya imirimo ikomeye y'Uwiteka. Ariko noneho ahangaha aravuga ngo Imana izabagabiza amenyo y'inyamaswa zo mu shamba, amenyo y'inyamaswa zo mu shamba zizabarya, umuriro ugurumana uzabatwika. Mu Gutegeka kwa 32 mwari ubwoko nirongeye ariko muransuzugura, umuriro utwika uzabageraho, muzanyura mu muriro, kandi nzabagabiza inyamaswa zo mu shamba, muzaribwa n'ibikururuka bifite ubusabwe bwica, uko mwavuye mu masezerano. Iyo rero weretswe cyangwa ukarota ubona amenyo, bishobora kuba noneho ari n'igihano c'Uwiteka kubw'agasuzuguro k'abantu. Shobora kuba utaragumye mu masezerano, shobora kuba warasuzuguye ijambo ry'Imana, shobora kuba warasuzuguye amasezerano y'Uwiteka. Ariko Imana igategura igihano atari mu buryo bwo kukwanga cyangwa kukwagiriza, ahubwo mu buryo bwo kugucura, ngo Imana yongeye kureme ubundi busha, yongere iguhindure, yengure igucure, igusubize mu buryo kugira ngo ubashe gukora umurimo wayo. Hariya rero ushobora kurota ubona amenyo, hariya ushobora kwerekwa ubona amenyo, hariya ushobora guhishurirwa ubona amenyo, hariya ushobora kubonekerwa ubona amenyo, bashobora kuguhanurira amenyo, ushobora kubibona no mu buryo bw'ibimenyetso n'ibitangaza, cyangwa se ukabibona mu buryo bw'inyandiko zidasobanutse. Ico gihe ureba ubusabane ufitanye n'Imana muri ibyo bihe. Ese uhagaze ute? Ese urashikamye? Ese Imana inakwishimira?
ese yagumye mu masezerano. Ico gihe ku ngingo ya 5 amenyo ahinduka igihano. Nzabagabiza inyamaswa zo mw'ishamba kuko mwansuzuguye. Ingingo ya 6 amenyo n'ubwami. Abakarudaya bimitse bari bafite ubwami bukomeye. Nebukadineza arakomera. Nebukadineza azamura icubahiro cye, kirazamuka. Ijambo ry'Imana byabanje kumugereranya n'igiti cakuze, maze ubushorosheri bwacu bugakora ku ijuru. Nawe azamura icubahiro cye, arakomera, ca cubahiro kirazamuka kigera ku ijuru. Noneho hariya ijambo ry'Imana riravuga 6 ngo ubutegetsi bw'abakarudaya buza gusimburwa n'ubutegetsi bwa Medi n'abaperesi. Haza noneho inyamaswa y'idubu. Hariya abakarudaya Babuloni yashushanywaga n'intare, ariko haza idubu. Hariya ku murongo wa 5 Daniel ibice 7 Daniel ibice 7 umurongo wa 5 haravuga ngo iyo nyamaswa ya kabiri yari ikomeye cyane, ariko yari ifite urubavu rwemye n'urubavu rwunamye ruciye bugufi. Urubavu rumwe rwari rwemye kurusha urundi rubavu. Ya nyamaswa yari inkazi cyane, igenda isiribanga ibiri imbere yayo, ikuraho iyantare ariyo Babuloni. None ijambo ry'Imana riravuga kuko yaratsinze Babuloni, akaba yaratsinze Egiputa, akaba yaratsinze Aziya nto, ya nyamaswa y'idubu ifata imbavu 3 mu mikaka yayo irazikomeza. Bigaragaza ko yagize ubudahangarwa. Yatsinze Babuloni, yatsinze Egiputa, yatsinze Aziya nto. Babuloni ishushanywa n'urubavu rumwe, Egiputa ishushanywa n'urundi rubavu, noneho Aziya ntoya igashushanywa n'urundi rubavu. Abamedi n'abaperesi bari batsinze Babuloni na Egiputa na Aziya ntoya, barakura nabo. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo nyamaswa nabonye yari yemye urubavu rumwe kuruta urundi. Abamedi n'abaperesi ari amoko abiri yifatanije kugira ngo ahereke ubutegetsi bw'abakarudaya. Abamedi nta mbaraga bagiraga nk'abaperesi. Abaperesi bari bakomeye kurusha Abamedi, bagereranya n'urwa rubavu rwemye, none urwa rundi ruciye rugufi rukagereranya n'Abamedi. Umwami wimye bwa mbere yari Dariyo, Daniel igice cya 6. Daniel w'umumedi. Kuro yari umukuru w'ingabo, aza kumusimbura hanyuma. Ntabwo ari Kuro wabaye umwami wa mbere. Daniel 6 avuga ko ari Dariyo bamaze guhirika ubutegetsi bw'abakarudaya mu gihe cya Berushazari. Himye Dariyo umumedi. None Kuro akomeza kuba umukuru w'ingabo, ariko ari wo wagize imbaraga zikomeye mu guhirika ubutegetsi bw'abakarudaya. Noneho haravugwa ngo yari ifite imbavu 3 mu mikaka yayo. Imikaka na amenyo ya za carnivore. Ayo menyo ya carnivore noneho rero akora umurimo wo kudeshira, wo gutanyagura, akadeshira. Barabwira ngo haguruka byuka uconjomera inyama nyinshi. Bari bashaka gushushanya ubwicanyi bwabayeho ku butegetsi bw'Abamedi n'abaperesi. Uko guconjomera inyama nyinshi byashushanyaga kwica abantu batagira umubare. Inyama mwiyerekwa n'ubwicanyi, ariko ahangaha amenyo n'ubwami. 6 amenyo n'ubwami. Twasomye muri Danieli ibice 7. Danieli ibice 7 umva uko atubwira. Haravuga hati umurongo waho wa 5 aravuga ngo ndongera mbona indi nyamaswa ya kabiri isa n'idubu, yegutse uruhande rumwe, kandi yari itambitse imbavu 3 mu mikaka yayo. Barayibwira bati byuka uconjomera inyama nyinshi. Mu kwica abantu mu buryo bukabije nibyo byashushanyijwe n'inyama, ariko zirambavu 3 bwari ubwami 3 butandukanye. Abamedi n'abaperesi bari bigabije barabutsinda. Batsinda Babuloni, batsinda Egiputa, batsinda Aziya nto. Abaryo bihinduka zambavu 3 zari mu mikaka yayo. Iyo mikaka rero yashushanyaga ubwami. Ingingo ya 7 y'amenyo bishushanya ubwibone.
zaburi ya gatatu, zaburi ya gatatu umurongo wa 8 twumva uko atubwira. Zaburi ya gatatu umurongo waho ni uwa 8, aravuga hati 3:8 aravuga hati, Uwiteka haguruka mana yanje kiza, kuko wakubise abanzi banje bose ku gisenda bageni, waciye amenyo y'abanyabyaha. Hariya ni Dawidi wahimbazaga Uwiteka, ariko avuga ngo waciye amenyo y'abanyabyaha, bisobanura ngo abibone wabacishije bugufi uvunagura amenyo yabo. Ubwo amenyo yabo ico gihe muri Zaburi ya gatatu ibice 8 ashushanya ubwibone. Ubwo igice ca mbere amenyo ashushanya urugingo rw'umubiri, ingingo z'umubiri. Amenyo agashushanya ubutware kabiri, amenyo agashushanya inzigo, amenyo agashushanya ingwate, amenyo agashushanya igihano, amenyo agashushanya ubwami. Idubu abamedi n'abaperesi bahiritse ubutegetsi bw'abakarudaya. 7 noneho amenyo ashushanya ubwibone. Abanyabyaha bibasiye Dawidi asenga Uwiteka, aravuga ngo Mana uvunagure amenyo y'abanyabyaha, uyace uyakureho. Nukuvuga ngo ubwibone bwabo busibangane kubw'imbaraga z'Uwiteka. Dawidi rero asenga Imana asaba gutabarwa kuva ku Mana, yabashije gushira abanyabyaha mu maboko y'Imana, bati uca amenyo yabo uyakureho uyarandure kugira ngo be gusuzugura izina ryawe. Amenyo 8 ni ubuhemu. Imigani 25 umurongo wa 19, turebe Imigani 25 umurongo waho wa 19 aratubwira hati, Imigani 25 umurongo waho ni wa 19 aravuga hati, kwizera umuhemu mu gihe cy'amakuba ni nk'iryinyo ricitse n'ikirenge gitanye. Ahangaha kwizera umuhemu ni amakuba cyane. Aravuga kandi cyane cyane iyo umwizeye mu gihe cy'amakuba ubonye ishano, ni nk'iryinyo ricitse n'ikirenge gitanye. Hariya rero iryinyo ku ngingo ya 8 ni ubuhemu. Kwiringira abantu bahemuka ni nk'iryinyo ricitse. Iyo rero urose ukabona iryinyo, ushobora kuba ari ubuhemu cyangwa ubwibone. Ni ugutekereza ijambo ry'Imana rivugira iki ukurikije ibihurimo. Ushobora kuba warahemutse, ariko Imana igashushanya amenyo imbere yawe, haba kurota, haba mwiyerekwa, haba mu buhanuzi, haba mwihishurirwa, haba mu buryo bw'ikimenyetso n'igitangaza, haba mu buryo bw'ubuhanuzi cyangwa mu buryo bwo inzozi zizana inyandiko zidasobanutse. Ico gihe umenya ko ari ubuhemu bw'abantu. Mu Migani 25:19 ni ubuhemu guhemukira abantu, ni nk'iryinyo ricitse. Kandi iryinyo ni ikintu kibabaza cyane. N'umuntu uhemukira abandi arababaza cyane, bakamukuraho icyizere. Amenyo ku ngingo ya 9 ni abanyazi. Imigani 30 umurongo wa 14 uko atubwira, 30 umurongo waho wa 14 haravuga hati, hariho umuryango w'abantu bafite amenyo ameze nk'inkota n'ibijigo bimeze nk'ibyuma byo gutsemba abakene mu isi n'indushi ngo bazikure mu bantu. Ni ukuvuga ngo hari abantu mu miryango imwe baba bafite n'ibyabo, ariko bakagira umururumba, bagahagurukira gutsemba iby'abandi, bagahagurukira kunyaga, bagahagurukira guhohotera abandi, bagahohotera iby'abandi, bakabira iby'abandi. Noneho rero ijambo ry'Imana riravuze ngo hariho imiryango imwe imeze nk'abo bantu. Abo bantu bafite amenyo ameze nk'inkota. Abo bantu
amenyo ameze nk'inkota yayandi y'imbere atema ni nk'inkota, ariko ibishigo byabo nabyo bikamera nk'ibyuma byaremeye kuburuwaya cyangwa kubeta, bikamera nk'ibyuma ibyo gutsemba abakene, cyane cyane bakibazira abadafite imbaraga, abatindi, indushi, bo bakazikura mu bantu bagashaka guhigika, gutesha abantu uburenganzira bwabo. Icyo gihe amenyo iyo yeretswe ashushanya abanyazi, basahura iby'abandi, bakabirisha amenyo baba basahuranwa, bagatsembatsemba, bakamaraho abakene ku isi. Abo bantu bakura abakene mu bantu n'abatindi basahura ibyabo, ushobora kwereka mu buryo bw'amenyo. Amenyo ni abanyazi. 10 amenyo ni uburanga. Indirimbo ya Salomo ibice 4, indirimbo ya Salomo ibice 4, amenyo ni uburanga. Aratubwira hati, indirimbo ya Salomo ibice 4 umurongo wa 2 avango, amenyo yawe yera nk'umukumbi w'intama zakemuye zivuye kuhagirwa, zose zigenda zikurikirwa n'impanga zazo, ntihagira n'imwe ipfusha. Hano rero ni umugeni bari gutaka, amagambo yavuye mu kanwa k'umukwe ataka umugeni we kugira ngo bamumenyereze. Uwo mukwe rero ni wavuze ngo amenyo yawe yera nk'umukumbi w'intama, iminwa yawe imeze nk'ubudodo butukura. Hano haravanga ijosi ryawe rimeze nk'umunara wa Dawidi wubakiwe gushingurwamo intwaro, utendetsemo ingabo 1000, ingabo zose z'intwari ze. Hariya kuri 5 ngo amabere yawe ameze nk'inyagazi 2, impanga z'isirabo ziri mu myangage kugeza mu mafu ya nimunsi. Izuba rikenda ndaja ku musozi uriho ishangi no ku gasozi kariho icome. Ahangaha amenyo ni ubwiza. Yarari gutaka umugeni we. Ahangaha aravuga ati umugeni wanje nkwiriye kumutaka nkavuga ingingo z'umubiri. Hariya yavuze ingingo ze zose z'umubiri. Aravuga ngo amenyo yawe, amabere yawe, ururimi rwawe, ibyo byose arabitaka cyane. Aravuga ngo n'iminwa yawe. Nuvuga ngo uwo mugeni afite iminwa yari imeze nk'ubudodo butukura. Ahandi hamwe bibesha bagatukuza iminwa, ariko ntabwo ari cyo ashaka kuvuga. Ubudodo butukura ni igikundiro, ariko abandi babifashe nk'ihame baravuga ngo gutukuza iminwa ni isezerano ry'Uwiteka, ngo abantu bose bagomba gutukuza iminwa. Ntabwo ari byo, ntabwo ari itegeko ko abantu batukuza iminwa, ahubwo waba uko Imana yakuremye. Ahangaha rero yatatse amenyo ye, amenyo ashushanya uburanga bw'uwo mukobwa wari ibwami ariko ateganirijwe umushumba. Hano baravuga rero ko amenyo ashushanya uburanga. Indirimbo ya Salomo 4:2, amenyo yawe, iminwa yawe, amabere yawe, ijosi ryawe bashaka gutaka ubwiza bw'umugeni. Amenyo ngingo ya 11 ni ukuvuga ngo ni imbaraga. Hano Yoweri yanditse igice cya mbere umurongo wa 5 avuga ngo amenyo y'ubwoko bukomeye, ubwoko bwibasira ubundi bwoko. Byanditse muri Yoweri igice cya mbere umurongo waho ni wa 6. Aratubwira hati, igice cya mbere cya Yoweri umurongo waho wa 6 niho avuga ngo kuko ubwoko bukomeye kandi butabarika buteye igihugu cyanjye, amenyo yabwo ni nk'imikaka y'intare kandi bufite ibishigo nk'iby'intare, kandi intare y'imfizi byononye uruzabibu rwanjye n'umutini wanjye, byarawushishuye burawukokora rwose, burawutema, amashami yawo ahinduka umweru. Amenyo ubwoko bukomeye
kandi butabarika butera igihugu cyanjye. Amenyo yabwo ni nk'imikaka y'intare. Amenyo y'ubwo bwoko bwigabiza ubundi bwoko bugatera irindi shanga, bugatera ikindi gihugu bukagifata bukoresheje imbaraga zacu. Hano Yoweri nk'umuhanuzi wavuze ku munsi w'Uwiteka ugiye kugera, yavuze igice cya 1 umurongo wa 6 kwa amenyo ari imbaraga z'igihugu zigabiza ikindi gihugu zikagitsembaho. None mwiyerekwa no mwishurirwa amenyo ingingo ya 11 ishobora kuba imbaraga. Amenyo 12 ashobora kuba umubabaro udashira. Matayo 25 umurongo waho wa 14 kugeza 30 hari amagambo meza atubwira iby'amenyo. Ariko abakwimana yaduhaye impano zitandukanye. None Imana ibicisha mu mugani. Hariya ni umugani w'abagaragu bahawe itaranto zitandukanye. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo rizaba nk'iby'umuntu wari ugiye kuzindukira mu kindi gihugu, ahamagara abagaragu be abasigira ibintu bye, abaha umwe amuha imwe uko umuntu wese ashoboye, arazinduka. Uwo mwanya uwahawe itarantu 5 aragenda arazigenza, agenzuramo izindi taranto 5. Nukuvuga ngo yabasigiye ibintu bye, abaha umwe itaranto 5, undi amuha 2, undi amuha imwe uko umuntu wese ashoboye, arazinduka. Ariko hari ku murongo wa 24 aravuga ngo n'uwahawe imwe araza aravuga ati, databuja, nari nzi ko uri umunyamwaga kusarura aho utabibye, ko uhunika ibyo utagosoye, kandi ndatinya. Ndagenda mpisha itaranto yawe mu butaka, dore ngiyo ibyawe urabifite. Ariko shebuja aramusubiza ati, wa mugaragu mubi we, wa munya, ko wari uzi ko nsarura aho ntabibye, kuri iki byo ntagosoye, itaranto yanjye ni wari ukwiriye kuyiha abagenza, nanjye naza ukampana iyanje n'inyungu yayo? Nuko nimuyimwake muyihe ufite itaranto 10, kuko ufite wese azahabwa akarushirizwaho, ariko udafite azakwa n'ico yari afite. N'uyu mugaragu ntaco amaze, mumujugunye mu mwijima hanze, niho bazaririra bakahekenyera amenyo. Aho bagahekenya amenyo, umuntu umwe yagiye kuzinduka ahamagara abagaragu be. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abaha itaranto zo kugenza. Umwe amuha 5, undi amuha 2, undi amuha 1. Wa wundi w'5 aragenda arayigenza, abonamo izindi 5. Wa wundi w'itaranto 2 aragenda arazigenza, abonamo izindi 2. Wa wundi w'1 aravuga ati, ndatinye. Umuntu ugosora ibyo atahuye, umuntu noneho agasarura ahatabibye, ndamugira nde? Aragenda arayitabika. Ariko agarutse aravuga ati, mumpi byari ibyanje, wari ufite 5 mu 10, wari ufite 2 amuhenye, wawundi wari ufite 1 ayimugarura ikwiri. Ariko aravuga ati, wewe uri umugaragu mubi, wamenye ko nsarura ibyo ntabibye, none nukuvuga ngo ntiwagombye gushaka umugenza wabasha kwibyaza indi nkayibonana n'inyungu. Aravuga ngo va ku bantu ya taranto nibayikwake, bayufite 10 kugira ngo ayigenze nyibonemo inyungu. Ijambo ry'Imana rishaka kuvuga iki? Imana yaradutoranije iduha impano zitandukanye, kandi nta utagira impano imbere y'Imana, kandi nta utagira impano arusha abandi. Ariko bamwe baragiye za mpano barazitaba, ntibazikoresha. Muri ubwo buryo Imana ntiyabishimira. Nandizo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo muyimwake mufite 10, kuko ari wabashe kugenza. Babandi babashe gukoresha impano zabo.
ushobora kuba uzi kuririmba ukanga kuririmba, ushobora kuba uzi gusengera itorero ntusenge, ushobora kuba impano yo guhanura ntuhanure, wagira impano yo kwigisha ntiwigishe. Ahangaha bibabaza Imana yaguhaye ya mpano, kuko Imana iravuga iti ko afite impano yo guhanura ntahanure, akagira impano yo kwigisha ntiyigishe, akagira impano yo guhugura ntahugure, akagira impano y'imbabazi ntagire imbabazi, akagira impano yo gukora ibitangaza ntakore ibitangaza, akagira impano yo kwizera ntiyizere. Ngiye kubimwaka. Hari uwahawe kuvuga ubutumwa ari kubuvuga, ariko akeneye impano yo kwizera. Reka nyanyakuyu wanze kuyigenza ngo ayibyaze inyungu, nyihereze wa wundi ufite ivugabutumwa ryiza, agire no kwizera, kugira ngo umurimo wanjye udacogora. Ibyo biri mu bushobozi bw'Imana. Abawe impano ntibakore, Imana izabakiza izo mpano. Ariko hari abashoboye gukora bafite impano bahawe, Imana izabongerera na za zindi zanzwe na ba nyirazo kugira ngo bagire nyinshi. Ahangaha abakristo baje bahumva nabi. Iyo ubukwe bw'umukene bwabaye, abantu banga kubutaha, n'abagiyeyo ntibatwerere, na bike basanzeyo bakabirya. Umukire yakora ubukwe bakamutwerera byinshi, bamara kumutwerera byinshi bakamwongera n'ibyo adakeneye mu itorero. Ugakora ubukuru w'umukene ntibabutaye, abanyemodoka ntibazigutize, wawe dufite imodoka akaba ariwe baziha. Ahangaha ni ku ijambo ry'Imana riri gusobanura. Ijambo ry'Imana rero ntabwo ari cyo rishaka kuvuga. Wabaza bitoti ko umukene yarongoye ntimubutaye, ahubwo mwanagerayo ntimutwerere, ahubwo mukarya nabike yari afite. Avuga ngo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana avuga ngo ufite azahabwa, udafite azakwa n'icyo yari afite nabike afite. Ntabwo uyu murongo uye nura murongo nshaka gukosora itorero ababwiriza muri ubwo buryo. Bavuga ko abakene bakwiriye guhabwa, abakene bakakwa n'ibyo bafite. Ntabwo ari byo. Ahubwo ubukwe bw'umukene mu itorero nibwo bwari bukwiye gutahwa n'abantu benshi. Noneho kugira ngo twuzuzanye, dukomezanye, na wa mukene tuzabashe tumugeze ku bukire yifuza. Hariya rero amenyo ku ngingo ya 12 ni umubabaro, ingingo ya 13 ni intwaro, ingingo ya 14 ni umururumba. Intwaro, umururumba. Amenyo ashushanya kimwe mu ngingo z'umubiri. Ni ingingo ya mbere. Ingingo ya kabiri, amenyo ashushanya ubutwaro. Ingingo ya gatatu, amenyo ashushanya inzigo. Ingingo ya kane, amenyo ashushanya ingwate. Ingingo ya gatanu, amenyo ashushanya igihano. Ingingo ya gatandatu, amenyo ashushanya ubwami. Ingingo ya karindwi, amenyo ashushanya ubwibone. Ingingo ya munane, amenyo ashushanya ubuhemu. Ingingo ya 9, amenyo ashushanya abanyazi. Ingingo ya 10, amenyo ashushanya uburanga. Ingingo ya 11, amenyo ashushanya imbaraga. Ingingo ya 12, amenyo ashushanya umubabaro udashira. Ingingo ya 13, amenyo ashushanya intwaro. Ingingo ya 14, amenyo ashushanya umururumba. Hariya muri Zaburi ya 57 umurongo wa 5 haravuga ngo amenyo yabo ameze nk'amacumu, n'ururimi rwabo rumeze nk'inkota. Amenyo yabo bantu b'abanyazi, abantu bigabiza ibya bagenzi babo, bagasongora amenyo yabo akamera ahangaha ngo nk'inkota. Ni ukuvuga ngo amenyo yabo ni nk'amacumu. Amacumu batera amatungo cyangwa amacumu yangiriza cyangwa amacumu y'intwaro. Ayo amenyo ni nk'amacumu y'abandi bigabiza iby'abandi bakabinyaga. Ayo menyo noneho ururimi rwabo bakarukarisha cyane rugahinduka nk'inkota. Ayo magambo yanditswe muri Yesaya 57 umurongo waho ni uwa 5. Wumva uko atubwira. Yesaya 57 atubwira umurongo waho wa 5 avuga ngo iki? Yesaya 57 twongeranye na Zaburi ya 57 naho twumva uko avuga. Zaburi ya 57 naho twumva uko avuga ku murongo wa 5.
aho haravuga ati murongo wa 5, umugingo bwanje buri hagati y'intare, ndyama hagati y'abaka umuriro. Abo bantu amenyo yabo ni amacumu n'imyambi, ururimi rwabo ni nk'inkota. Zaburi ya 57 umurongo wa 5. Abo bantu bari banzengurutse, abo bantu nicaye hagati yabo, abo bantu mpagaze hagati yabo, abo bantu ngorera hagati yabo, bafite hariya amenyo yabo ni nk'amacumu, n'ururimi rwabo rukarishe nk'inkota. Hariya mu kubara 11 amenyo ashushanya umururumba. Kubara 11 amenyo y'umururumba, umurongo wa 33. Kubara 11:33 aratubwira hati mirongo 33, inyama bakiyisinze amenyo, inyama bakizishinze amenyo, bataramara kuzitapfuna, uburakari bw'Uwiteka bukongererwa abantu, abatera mugiga ikomeye cyane. Aho hantu bahita Kiboroti Harava, kuko ariho bahambye abifuzaga cyane. Abantu bahaguruka Ikiroti Hatava baja ihaseroti, bahamara iminsi. Ayo menyo y'abo bantu bari bashinze intungura zaguye zigwa ku butaka, barazitoragura. Uwo mururumba bazishinga amenyo, ariko kuko babikoranye agasuzuguro, ijambo ry'Imana riravuga ngo amenyo yabo atarazitapfuna. Uwiteka Imana ibohereza ibyago bikomeye ari byo mugiga. Ahangaha amenyo ashushanya umururumba. Bene data rero, abantu bararota, abandi bakabonekerwa, abandi bakerekwa, abandi bagahishurirwa, abandi bagahanura, abandi bakakorana n'Imana mu buryo bw'igitangaza n'ikimenyetso, ndetse abandi bagakoresha inyandiko zidasobanutse. Abo bose iyo usomye ijambo ry'Imana akarota abe n'amenyo, azashakire muri ibintu kwa 14: urugingo rw'umubiri, ubutware, inzigo, ingwate, igihano, ubwami, ubwibone, ubuhemu, abanyazi, uburanga, imbaraga, umubabaro udashira, intwaro, umururumba. Ijambo ry'Imana rero ryagerageje gusesengura ubusobanuro bw'amenyo. Abantu rero bagize iyerekwa ku menyo, nahanyu kugenzura mukurikije ibyanditswe byera. Ese ayo menyo wabonye niki ukurikije ibihe uri kumwe, ubusabane bwawe ufitanye n'Imana muri ico gihe? Ibyo werekwa cyangwa ibyo urota akenshi babishushanya ubusabane ugirana n'Imana muri ibyo bihe. Ese uteye imbere y'Imana? Nubona amenyo rero urebere mu byanditswe byera. Uwiteka Imana hari ikigushakaho, izana ayo menyo ishaka kugukebura, kugira ngo mu nzira mbi wari wagoramyemo ubashe kuza mu nzira igororotse, maze Imana igumye gukorana nawe. Kuko nabivuze ubushize, abantu bose bavugana n'Imana, nta n'umwe w'isaga utavugana n'Imana. Abantu bose bavugana n'Imana, ariko buri wese akavugana n'Imana ukwe undukwe, bakavugana nayo mu buryo butandukanye, kuko n'abantu ubwo baratandukanye. Ariko amenyo naza uzarebere muri ibi bintu twabashe gusobanura, kandi ijambo ry'Imana rizagusobanurira neza kurushaho, maze uzabasha kumenya urwego urimo n'icyicaro urimo imbere y'Imana. Imana ibakomeze gukurikira aya magambo kuri channel Gusenga Everyday. Abantu bose batuga komeza, bakaba bashaka ubundi busobanuro burutaho, mugane Gusenga Everyday. Ariko abo gutelefona kuri WhatsApp ni 07 8 6 6 9 20 07 8 6 6 20. Naho igendanwa ni 07 8 3
40 70 335 0783 40 70 335. abifuza ubundi busobanuro burushaho kwimbika baduhamagara kuri izo nimero, kwaba kwandika turabandikira, kwaba kuri telefone guhamagara turabasobanurira. Imana ibaye kugubwa neza mu izina rya Yesu. Turagushimiye Data wa twese uri mu ijuru, imbaraga n'icubahiro ni ibyawe. Uyu munsi watugeneye nuko wadukunze. Hari benshi batakiriho, arabavuye mu mubiri, ariko uratwemereye ngo tube tugihumeka umwuka w'abazima. Urakoze Mana, ijambo ryawe ritubere imbuto itabora, ijambo ryawe ribe umutsima utera imbaraga. Niwe wavuze ngo nituguma mu ijambo ryawe tuzamenya ukuri, kandi ukuri niko tukuzatubatura. Ndasabira bene Data batwumva mu bihugu bitandukanye, mu turere dutandukanye, mu mahanga yose, kugira ngo iri jambo ryo kumenya ubusobanuro bw'inzozi ribashe kubegera, ribagereho, kandi babashe kurisesengura, ribacengere, ribashe guhaza ubugingo bwabo kubw'amayerekwa yabo n'ibyo bifuza imbere y'Imana. Nyagasani, n'irari ry'imitima yabo ribashe guhazwa n'ubuntu bwawe. Urakoze kubera hose icyarimwe kandi kurabikora, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amena.